nibaza ko na mbere yo gupfa situation yari arimo itoroshye, byaba byiza dufatanyije tukaremera umuryango wa Jay Polly. Uwo ni Butera Knowless ahamagara abanyarwanda ndetse n'abakunzi by'umwihariko b'umuziki wa Jay Polly ndetse n'umuziki nyarwanda kuba batangira kuremera umuryango wa Jay Polly, ndetse ubu akaba ari ubukangurambaga n'igikorwa cyatangiwe na mukuru wa Jay Polly witwa Uwera Jean Maurice, akaba asanzwe ari umunyamakuru muri RBA abamuzi bamuzi cyane kuri televiziyo y'igihugu cy'u Rwanda. Nibyo tugiye kugarukaho ku buryo burambuye muri iyi nkuru yose uko yakabaye ni Pilot Rwanda, aho gukurikirana amakuru menshi yatandukanye, amakuru yibanda ku myidagaduro, imikino ndetse n'andi menshi abagenda cicikana. Nk'uko twagiye tuyibagezaho, umuhanzi Jay Polly yamaze kwitaba Imana. Nyuma yo kwitaba Imana rero hari ubukangurambaga bwatangijwe bwo kuba hakusanywa amafaranga yo gufasha umuryango wa Jay Polly bujyanye n'ishyingirwa, ndetse hajya nasaguka akaba yafasha umuryango wa Jay Polly, dore ko muri iyi minsi rwose yari amaze igihe ari mu bibazo n'umuryango ari mu bibazo, akaba afite abana babiri nk'uko tugiye kubigaruka muri iyi nkuru, ndetse tunareba uburyo twakoresha twitanga kugira ngo dufashe umuryango wa Jay Polly kugira ngo bizafashe mu bijyanye n'ibikorwa byo gushyingura uyu muraperi peri bizaba ku itariki ya gatanu nzeri 2021. Reka mbagezeho uko ibintu byifashe. Ni mu bukangurambaga bwo gukusanya amafaranga azafasha umuryango wa Jay Polly mu muhango wo kumuherekezaho bwa nyuma no kumushyingura mu cyubahiro. Hamaze gukusanywa hafi miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda, mu gihe hakenewe izirenga miliyoni 7. Ni igikorwa cyo gushyingura Jay Polly kizaba kuwa gatanu, ni itariki 5 z'ukwezi kwa cyenda kwa nzeri turimo umwaka 2021. Tuyishime Joshua wamamaye mu muziki nka Jay Polly yitabye Imana mu gitondo cyo kuwa kane tariki ya 2 nzeri 2021. Yaguye mu bitaro bya Muhima mu mujyi wa Kigali, aho yajyanywe arembye nk'uko twagiye tubagezaho, ndetse RCS ikaba yaratangaje byinshi ku bijyanye n'urupfu rw'uyu muraperi. Ni ukuvuga ko nyuma y'inkuru y'urupfu rwe, umuryango wa Jay Polly watangiye ubukangurambaga bugamije gukusanya ubushobozi bwo guherekeza neza mu cyubahiro nyakwigendera. Ni ubukangurambaga bwatangijwe na mukuru we Uwera Jean Maurice. Uyu ni umunyamakuru ukunzwe cyane kuri RBA, akaba agaragara cyane cyane mu makuru ndetse n'ibiganiro byo kuri televiziyo y'u Rwanda. Aya mafaranga ari gukusanywa hifashishijwe uburyo butandukanye mu koreza amafaranga abashaka kwifatanya n'umuryango w'uyu muraperi. Mu buryo bwo kwereka Jay Polly n'umuryango we urukundo, abakunze bashyiriwe uburyo bashobora kubishyigikira binyuze mu kwitanga ku rubuga rwa GoFundMe, Save Plus ndetse n'abakoresha telefone ngendanwa, bakaba bashyiriweho uburyo butandukanye bwo kuba baremera bafasha umuryango wa Jay Polly mu bikorwa byo gushyingura ndetse n'ibindi byinshi. Mu buryo bwo kwereka Jay Polly n'umuryango we urukundo twamukunze kuva kera, abakunzi be twashyiriyeho uburyo dushobora kumushyigikira, gushyigikira umuryango we binyuze mu kwitanga ku rubuga rwa GoFundMe nk'uko nabibabwiye. Uwifuza gutanga inkunga ye yifashishije urubuga rwa GoFundMe wajya hasi hasi muri description, ubundi ukareba link ya GoFundMe wakoresha ufasha umuryango wa Jay Polly. Uwifuza none gutanga inkunga binyuze kuri Save Plus nawe wajya hasi urabonamo muri description hasi murabonamo link mwakoresha kugira ngo mube mwafasha umuryango wa Jay Polly, cyangwa akifashisha code akanyenyeri 4 0 0 1 2 8 urwego, nabyo wabibona hasi muri description. Ni kubakoresha MTN cyangwa Airtel kwa batabyumvise neza, ubundi ukaba wafasha uyu muryango wa Jay Polly. Kuri GoFundMe rero hamaze gutangirwa amadolari 850 kuva iki gikorwa cyatangira ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kakanyankore inkuru abakaba 857 by'amafaranga y'u Rwanda, mu gihe intego yashyizwe hari 70,000 by'amadolari. Uwera kandi yatanze nimero ya telefone na 857 38 1332
Iyi nimero ya telefone mwakoresha mwoheza amafaranga kuri Mobile Money na amafaranga yo gufasha mu buryo bwo gushyingura Jay Polly. Iyi nimero nayo ikaba yatanzwe na mukuru wa Jay Polly witwa Uwera Jean Maurice kuri Mobile Money, nayo ishobora koherezwaho inkunga izifashishwa mu guherekeza umuvandimwe we Jay Polly cyangwa Tuyishime Joshua. Jay Polly wari ukiri umugabo w'igikwerere ku myaka 33 n'umwe mu bahanzi bahinduye isura y'umuziki nyarwanda kuva yawinjiramo. Abifashijwemo n'itsinda Tuff Gangz yabarizwagamo n'umwe mu batumye injyana ya hip hop igwiza igikundiro mu mitima y'abanyarwanda b'ingeri zitandukanye, cyane ko bayifataga n'injyana y'ibirara. Uyu muraperi yavutse kuwa gatanu nyakanga 1988, yari umwana wa kabiri mu muryango w'abana batatu. Amashuri abanza yayize mu kigo cya Kinunga, mu gihe ayisumbuye yayize mu ishuri rya Eskahereye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, aho yize ibijyanye n'ubukorikori ndetse akaba yarasanzwe ari umuhanga mu bijyanye no gushushanya. Ngira ngo murabyumva neza rero ko ubu gahunda ari ukwitanga nk'abakunzi ba Jay Polly, tukereka urukundo umuryango wa Jay Polly, urukundo rw'ibyo Jay Polly yadukoreye ndetse n'urukundo twamukundaga, tukabafasha kuba baherekeza Jay Polly mu cyubahiro, kuba yahabwa icyubahiro akwiye nk'umwami wa hip hop hano mu gihugu cy'u Rwanda, nk'uko byavuzwe na Riderman ndetse n'abandi bahanzi benshi bagiye batandukanye bavuga ko Jay Polly ari we mwami wa hip hop, kuko yakoze byinshi byatumye iyi njyana ifata intebe nziza ku buryo abantu benshi bari bayikunze ku buryo budasanzwe. N'ubu ngubu akaba ari injyana idafatwa nk'ibirara aho bigeze ubu, kuko ikundwa nabo mu ngeri zose. Reka dukomeze dufashe Jay Polly dukoresha uburyo nababwiye. Ubundi mbagezeho ibyo uwitwa Butera Norris yatangaje kurupfu rwa Jay Polly, ndetse agasaba Abanyarwanda kumuremera, kuba baremera umuryango wa Jay Polly ndetse n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye barimo umuhanzi ukunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda witwa Bruce Melody, barimo umuganga wakoraga ku bitaro aho Jay Polly yapfiriye, ndetse n'abandi batandukanye bavuga ku rupfu rwa Jay Polly. Ni Pilot Rwanda, reka dukurikirane aya makuru arimo ikiganiro cya Butera Knowless ndetse n'ibindi byinshi dukesha Radio Ijwi rya Amerika. Umuhanzi Joshua Tuyishime uzwi cyane cyane ku izina rya Jay Polly yitabye Imana bitunguranye ari mu gifungo muri gereza ya Mageragere i Kigali. Mugenzi wacu Asumta Kaboyi yakurikiranye iyi nkuru. Urupfu rw'umuhanzi Joshua Tuyishime uzwi ku izina ry'ubuhanzi rya Jay Polly rwamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane. Urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa mu Rwanda rukaba rwasohoye itangazo rivuga ko mu rukerera rwo kuri uyu wa kane aribwo Jay Polly yitabye Imana. Itangazo ry'uru rwego rivuga ko uyu muhanzi wari ufungiye muri gereza ya Mageragere yari ajyanywe mu ivuriro ry'iyo gereza hagana saa 12 z'umugoroba bayitabwaho n'abaganga. Iri tangazo rikomeza rigira riti bimaze kugaragara ko akomeje kuremba yaje kujyanwa mu bitaro bya Muhima aho yakomeje kwitabwaho ariko birangiraje kwitaba Imana. Uru rwego rwavuze ko amakuru y'ibanze rumaze kubona ari uko uyu muhanzi wari ufite imyaka 33 y'amavuko we na bagenzi be babiri basangiye uruvange rwa rukoro yifashishwa n'imfungwa biyogoshesha amazi n'isukari byavanzwe nabo ubwabo. Muganga Nkubito Pascal uyobora ibitaro bya Muhima aribyo byakiriye Jay Polly yabwira Ijwi rya Amerika ko uyu muhanzi yagejejwe kuri ibi bitaro mu rukerera rwo kuri uyu wa kane, ariko akaba yarahageze arembye cyane nk'uko abisobanura. Mu magambo ye uyu muganga yagize ati twakiriye Jay Polly ariko yahise apfa akigera ku bitaro kuko imbangukiragutabara yahamugejeje asa nk'urimo gusamba. Uyu muganga yumvikanishije ko batabashije kumenya icyahitanye uyu muhanzi. Urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB na laboratwari ibimenyetso bya gihanga batangiye iperereza ryimbitse kugira ngo hamenyekane icyateye uru rupfu. Abahanzi batandukanye bavuganye n'Ijwi rya Amerika bagaragaje ko bababajwe cyane n'urupfu rwa Jay Polly. Umuhanzikazi Butera Knowless yabwiye Ijwi rya Amerika ko bababajwe cyane n'urupfu rwa mugenzi wabo, asaba abahanzi bagenzi be gushyigikira abana sisi. Ntago nibaza yuko wenda ku Mana nicyo gihe, ariko ntago nibaza ko cyarigeza Jay Polly cyo gupfa. Ibintu bibabaje cyane, yaraciye umujene n'umuntu wakoze amateka arenze ko nabivuga. Nta munabi yagiraga, yari umunyamahoro, ikindi yari n'umuhanga. Jay Polly yagiraga umutima mwiza, yamwibukira kuri byinshi, yamwibukira ku rukundo Abanyarwanda bamweretse. Ari mu bantu batangiye guterura stade irimo abantu hafi 1,000,000 n'ibihumbi yuzuye
bagahaguruka bari bindi n'arije yari umuntu udasanzwe. Nibaza ko na mbere yo gupfa situation yari harimo itoroshye, byaba byiza dufatanyije tukaremera umuryango wa Jay Polly. Si Butera wenyine wababajwe n'urupfu rwa Jay Polly, na mugenzi we Bruce Melody nawe yatangaje ko ari mu gahinda ka Jay Polly. Ni umuntu twabanye mu bihe bigiye bitandukanye kandi ari n'umuhanzi mwiza. Ni igihombo rero ku ruganda rw'imyidagaduro no ku gihugu muri rusange, kuko hari abantu benshi yajyaho ibyishimo nubwo iminsi yanyu itamugendekeye neza, ariko twizeye ko Imana iri bumwakire. Wowe ku giti cyawe hari umwihariko wari ufitanye nawe? Umwihariko ni uko hari amabanga abantu bagirana, wenda bitaba byoroshye ko yajya hanze, cyane cyane mu gihe nk'iki umuntu ari nawe kigenda. Ariko twakoranye indirimbo eshatu ahari, tuzikora mu bihe bigiye bitandukanye. Yari umuntu w'umuhanga, ikindi wumva neza icyo muzika ari cyo. Wari umuherutse kumubona amaso ku maso wowe? Twaherukanaga amaso ku maso ataramufunga. Aho amariye gufungwa ye ntabwo twongeye kubonana kubera ko gusurana bitari byoroshye. Uyu muhanzi wari umenyerewe cyane mu njyana ya hip-hop ikundwa cyane n'abakiri bato, nabo berekanye intimba batewe n'urupfu rwe. Jay Polly yari umuntu ukunzwe n'urubyiruko ndetse n'abantu bakuru. Urupfu rwe rwatunguranye, ariko nta kundi twabyakiriye, byatubabaje. Imana imwakire mu ijuru, nta kindi narenzaho. Biragoye kuko ni umuntu twafataga nk'umwami wa hip hop mu Rwanda, cyangwa se umwami w'injyana ya hip hop. Sinzi ko rero hari umuntu wazageza ku rwego nk'ibyo yakoze, ariko twamukundaga kandi akomeza agira iruhuko ridashira. Jay Polly yaramaze amezi ane afungiye muri gereza y'Amageragere, aho yarakurikiranyweho ibyaha birimo ibyo gukoresha ibiyobyabwenge. Yarataraburana mu mizi urubanza rwe, kuko kugeza ubu yaragifunzwe by'agateganyo. Si ubwa mbere mu Rwanda humvikanye umuhanzi uguye muri gereza, kuko n'umwaka ushize mu kwezi kwa kabiri umuhanzi Kizito Mihigo yaguye kuri sitasiyo ya polisi iri Remera mu mujyi wa Kigali, aho inzego zibishinzwe zagaragaje ko ibyavuye mu iperereza byagaragaje ko urupfu rwa Kizito Mihigo rwatewe nuko yiyahuye. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali.